Turagusuje aho kuri ikiganiro bya Jana Kitchen, nongeye kuguha ikaze mu gikoni iwacu. Njyewe ndi Jeannette Ayisenge. Ndi Jeannette Ayisenge, tugiye kubana muri iki kiganiro cyo guteka. Nk'uko musanzwe mumenyereye, nizere ko wakoze subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho umunsi ku munsi. Kora like, siga comment, ibyo wifuza ko twaza gutegurira ubutaha kugira ngo dukomeze kubana neza. Kuri uyu munsi rero tugiye kubategurira isosi cyangwa se chicken soup for babies cyangwa se for kids cyangwa kitchen soup y'abana, isupu y'abana dukoze mu nkoko. Aha ngaha mfite inkoko yanjye nakase mu duce duto duto cyane, hano mfite karoti zikase mu duce duto, hano mfite igitunguru, mfite poivro, mfite amazi, hano mfite tungurusumu ndetse n'umunyu. Umunyu turashyiramo gakeya kugira ngo bize kugira gu cyangwa bitange uburyohe ku buryo umwana ashobora kurya akumva ko bya biryo biryoshye. Ushyiramo akunyu gakeya cyane. Hanyuma rero uko tugiye kubitegura, ndabanza mfate za nkoko zanjye zishyire mu isafuriya. Ndashyiramo za karoti zanjye. Ndongera mu gitunguru. Byose ubishyiramo rimwe, kirimo n'udupuwavuro. Ndongeramo akatungurusumu. Noneho nshyireho n'akunyu gake, ubundi dushyiremo amazi. Amazi dushyiramo amazi ahagije kuko turi gutegurira umwana mutoya kuva ku mezi atandatu, wabona gitangira gufata ifushabere. Hanyuma kugira ngo bize gushya bityoroshye, ugaburire wa mwana wawe ibiryo byiza kandi byoroshye bitaza kumugora mu igogora. Kwibutsa ko inkoko urabizi ni source ya proteine, kandi proteine ni ibyubaka umubiri. Umwana rero mutoya bakeneye ibyubaka umubiri, ukamwongeraho n'aya mashereka ugomba kumwonsa kugira ageze imyaka ibiri. Kuri uyu munsi rero turi gutegura ngo bebe kugira ngo nawe ujye umenya uko ushobora kumutegurira. Kandi rero tugiye gucana mu gihe kingana n'iminota 30. Kwibutsa ko bya bindi byose nateguye bivanze hamwe, shyiramo amazi ahagije kugira ngo bize gushya kandi bishya neza, kandi mu gihe biza kuba bihiye bize kuba bigifite amazi, kugira ngo tuze kubona uburyo tubisya kugira ngo wa mwana ubirya abirye bimeze nk'ibisupu cyangwa nk'igikoma nk'uko muzi igikoma kiba kimeze. Ariko nanone umufasha, umuha n'ibere, kuko ibere na ryo rimufasha kurwana n'indwara zitandukanye, kongera ubudahangarwa bw'umubiri kugira ngo wa mwana akure atarwaragurika, akure afata indyo zuzuye zirimo intungamubiri zose zishoboka kugira ngo akure neza ntazagwingire. Ugomba kubyitaho cyane, ugategereza ya minota nakubwiye, minota 30, ukaba uri siko byahiye kubera ko umubiri ugiye kugaburira, umubiri ugitangira kwiga kurya. Niyo mpamvu ugomba kubyitaho cyane. Rero minota 15 irashize, reka dutegereze indi, turagaruka mu kanya bimaze gushya neza, ubundi tukwereka uburyo ushobora kumutegurira isosi y'inkoko akaryoherwa. Kugira ngo ririya minota yarangiye byamaze gushya neza, ubu tugiye kubishyira muri posuwari cyangwa ya burenda yacu. Ushobora gukoresha ikindi kintu ugeze kubisike. Nabikubwiye ni chicken soup, kugira ngo urabona ni isosi nziza cyane ushobora guha wa mwana mutoya ugitangira kurya. Ni ifunguro ririmo intungamubiri zitandukanye, wabibonye harimo karoti ya source nziza ya beta carotene, harimo inkoko. Chicken urabizi ni source nziza ya proteine zifasha mu kubaka umubiri w'umwana muto bikeneye kuzamuka. Kugira ngo rero wabonye ko byoroshye, nawe ushobora kubitegura ugategura umwana wawe, wa mubebe wawe agakura neza, ikaba ari imfashabere nziza cyane. Wabonye rero biroroshye. Wari kumwe nanjye Jeannette Ayisenge, nizere ko wakoze subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro tugenda dutegura ujye ubibona.
ukomeje kugushimira ukomeje kubana natwe ukomeje kutwereka ko dukurikiye wowe ushyira comment wowe likinga video zacu ni ukuri ni iby'agaciro mukomeze musharinge n'inshuti n'abavandimwe nabo mbere ku buryo bushobora gutegura ifunguro ryiza kandi rifite intungamubiri wakoze rero naho utaha ibiganiro bya Jenna Kitchen ni umunsi ku munsi tugura tuza nizere ko wakoze subscribe bye bye.